ngwino tujye guparika munsi birakufasha ita Oui chérie. Oui Claude. Oui chérie. Boni by'amahene nabyo rero. Njye gusakuriza hanze nivugishiriza umukunzi. Gira vuba vuba nsa. Aha. Nza ngubwira iby'ingurube. Ano? Oui chérie. Neza. Nana nyine suri kuguhamagara cyane ko nabona gutamfuta nkagira ngo hari ikibazo wagize. Okay. Actually, wagiye umbabarira koko. Okay. Umeze ute se? Ano? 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 Sinkuyu wabaye iki? Mu by'ukuri sundi bari mu biki ko mbise ko muri weekend adakora. Nakaza ari. Si bigenze ute se? Katamfata suyo. Auntie. Nana. Oui. Siko numva wagira ngo uri kurira. Shanyambo. Ikintu nacumuye ku Mana. Ese wowe iki Nana? Ucumuye ku Mana iz'Imana wacumuye. Ese wakoze iki? Cyangwa wabaye iki ndo wakubwira? Sha nyambo. Byanshanze no kuri kwimana pe. Akorera biranatangaje kubona. Shiri wawe yakubwiye nabi? Ko biratangaje ko bize saha uri hano rwose pe wiriwe mu rugo uyu munsi. Ikigaragara cyo ufite ikibazo n'umukunzi wawe. Nana. Nisi mwawe. Kubwira ise wamusanganye n'undi mukobwa se mwapfuye iki? Yaba byabaga ibyo ngibyo we byonyine wenda. Twinerwa. Niki kindi kiza kirenze ibyo ngibyo? Umva nyine
Sawa. Urakomeye. Ndakomeye cyane nitwa Nsabimana Yannick cyangwa ukajuranya kura dogiteri nsabi. Nago naganje. Nawe urazi kwishongora mu. Hari ukwitatamura ahubwo ni ukwitangaza kugira wenda umuntu aje ku karubanda banamumenye. Umuti wamenye. Ikorogati zikandi. Jewe. Ndi umushitsi. Ndiko ndamwina no kuryama muri hotel. Mwirogisi. Ngo hirya se. Jewe nakubajije ahantu ho kuryama. N'uwo hirya arakuraba. Arakurabata. Ubwo wavuga ngo ntawe mugiye gusambana. Hano babiri bari kumwe bari kushaka irogi. Rogi naho gusambanira. Ko naho ndaharanga gata. Ubyo ndagaga ko naho habagamo. Bo mushaka irogi bino bibaga bifite ibyumba bya supesiyare hano umuntu ajyamaga gatuza nta kibazo na kimwe afite. Muraje kwa Karori cyangwa kwa mwene Siriya kira hepfo. Ugeze kwa garama ntaho bakoraga kwizi minsi. Cyo ntamajya menshi nagusa. Okay naho cyoreka mbiguhindurire. Reka nkohereza ahantu. Ugiye kujiremera. Iremera uhageze urabona gahanda gasa nk'akagaruka Nyabugogo ho gato. Umanuke Nyabugogo. Nugera Nyabugogo use nkaho ubiranduka ugaruke Kimirongo. Wongere urazamuka kuri LP. Niba urapfa kuhamenya simbiza ariko ubwo naho ni mu Bijogo. Mu Bijogo nuhava. Ubaye nk'uzamutse hari ukuntu umuntu azamukaga. None nta kintu ufite cazamuka umura nkwereke cyangwa reka nze nkwereke ariko reka hari uragera aho kugira ngo wewe ukate uburyo wewe ukibirandure aho kiri kubirandura ugomba hebundandurire vura basika ndakogena ahantu kujya ibyo ni kuransomera ni nk'umukristo ko asoma ikoro wani rero cyo ushaka undangira ahantu ho kujya nisi niba bitari ibyo mufitanye ikihe kibazo Rambo none wumva ngo ndi ikibazo kuko bindeba njyenyine reka nta muntu n'umwe dufitanye ikibazo mufitanye cyanjye ku giti cyanjye njyenyine Shanna uko bigenda kose ufitanye ikibazo n'umukunzi wawe ko ntabwo wakwirirwa hano usikwera umunsi wa gatatu wirirwa hano mu rugo tubyonyine n'amasaha 3 byari ikibazo muri rugo twona none kumbwa ngo ikibazo ngo niwe wenyine gifite niyo warakaraga by'umuzima busanzwe we tugijya kureba shiri wawe ngo abikwibagize none uri kumbwa ngo umaze iminsi ngahe hano nabyanze bikunze ufite ikibazo n'umukunzi wawe gusa nyine niba udashaka kubivuga nta kibazo gusa Rambo ndakwinjira muri uru rugamba ndakwinjiza reka ndurwane njyenyine Kena nta kibazo kubera ko n'ubundi ninjye bireba nyine reka umbwire basi nana nyine gushwana hagati y'abantu bakundana babizi n'ibintu bibaho nibisanzwe twahumvuze waje da aho naho nzi nakweje wenda umushitsi naho nzi ubu wavuga ngo umuntu yewe haranya Bugogo neza ugeze kureri pe ngo waba utahazi zigutari Remera abantu bose barahazi wowe yambwira wasi ushaka wase hamubwire jewe nigene bandane ubwo nakumbe muri kwasoma bo ntacu ndakurangira neza murakomeza guno muhanda sibyo mukati buryo iburyo ni mu bukata murasa nkaho mwongere mukati buryo mwongere mukati buryo ubundi buryo bwanyuma murakata ugurangira ugo muhanda gubashitse hano turi kugira ngo murebe ko mutibeshe nimuzenguruka mukabona mutibeshe muraba mumaze kubona gihamya ko ibyo ngiye kukubwira ari ukuri nimumara kugera hepfo rero ubwo muzengurutse bwa kabiri murasa nk'abamanuka murabona nimubona umumotari cyane umwana wese mwabona no kuko umuhanda ntaba motari babaga muri ko urapfa kureba tu tugera hepfo ubabaze ngo mwandangira kwirogera barakurangira ukumva urabuhageze neza sawa nibize kutambesha nimushaka munajyame ariko kuba witwa docteur batutanga gusoma ibintu mu bwenge bw'iwanje
ubuye ko ngiye mu kuryama muri lodge ngiye gusambana muri lodge wenda ntugasambane gusambana zikari nk'icaha ko naco bakibara asambana bubatse oya da have zimya buretse gato warubaye nk'ubwibeshe hari gira Cyangwa pramaze gute? Meze neza wowe Apenya ntago meze neza. ufite ikihe kibazo Urebye nyine nibyo mukobwa dukundana. ngo mukundana yabaye iki Iminsi ishize twarashwanye cyane bijyana naho mubwira ko urukundo rwacu mbivuyemo. Nyine ni ibintu birebire cyane sinzamahera mbikubwira. ni iki ushobora gupfa n'umukunzi wawe bikagera naho wumva wamubwira ngo muve mu rukundo Urumva namuje na sister kugira bamenyane tazagira ngo nyine wenda nashatse kutamwereka umuryango. Sister baramenyana nyuma baza gupanga kujya mu rugo nabizi kandi namubwenye ntuzajye mu rugo nta guhaye uburenganzira cyangwa se atari njye kwijyanira. Ubwo bajya mu rugo nabizi ageze mu rugo ahura na mama nawe uramuzi ko aje umusazi bakubitanye batangira gushwana. uwo girlfriend wawe Ego girlfriend wanjye na mama batangira gushwana. Sometimes nyine munashwana mukamera nkaho mutigeze munamenyana cyangwa mutigeze mukundana buri wese akajya kure y'ubuzima bw'undi. Sinyambura ndakubwiye bundi ko nashwanye nawe. Riga wibimisha ndabizi maze kumenya ntacyo reka mubwiye gushya niyo yashaka batari we gusa uko ugenda kose umuntu iyo ari uwawe aba ari uwawe pe azagenda ajye mu bindi ajye mu bandi kuri bishoboka byose ariko n'ubundi bizarangira kugarukiye uko aba ari uwawe nyine wowe ikintu udakora ni ukudacika intege cyangwa ngo nawe ngo wumve ko ugomba kujya mu bandi nyine ngo ushake kumwibagirwa kereka wahita mukunda ariko mu gihe uzaba ukimukunda we ari we muntu w'inzozi zawe ntuzave nyine uzamuveho ngo uvuge ngo ndamuretse. Ikindi kandi ujye usengera urukundo rwawe igiti kirimo imbuto nicyo giterwa mu mabuye menshi byanze bikunze niba urukundo rwanyu ruzagira umumaro Satani agomba kururwanya. Rero nukumve ko nyine ngo muri kumwe mwishimiye umunsi ngo birekere iyo ngiyo ubure ko bisengera Imana niyirinda ibintu ikabikomeza. Niba mwamufite ikibazo rero umusengere ubyereke Imana usabe Imana ikimuri ibyo bibazo niyo byatwara igihe kinini ko bizananya n'undi bikemutse aho kumva barawikigonga ko ibintu ndi kubwira nabiciyemo ndabizi wikwiheba rero sibyo kamureke ngiye kujya kuryama ndumva umutwe umereye nabi. nta kibazo ujya kuryama pe kuko biri kose shanana aho warize naho yarize ahubwo arapfa umuntu kandi nabiri serivisi yewe ikintu cyakurijije cyubahwe. Bacamo n'igihe kinini barashwanye aza kuza kubimbwira ko numva ndi kumuhatiriza kujya mu rugo mwerekane nawe narabikubwiye ko nshaka kumusana. Kumbi nyuma akajya arambwira ngo yabivuyemo kumenya uko yagiye mu rugo nabizi agashwana na mama. Ubwo nyuma araza kumbwira ngo nagiye ngo iwanyu ngo nubwo utari ubizi ngo mshwana na mama wawe ibintu nk'ibyo ngibyo. Namaze wowe ugiye mu rugo nabizi ujya gushwana na mama kubera iki
atangira kumbwira ibintu bitumvikana numva umujinya uranyishe ndavuga njye niba waragiye mu rugo rero utanabimbwiye njye ntabwo mvuga ubugoryi gusa nzagutwara kwa mama gute kandi waragiye mu gashwana ndavuga ari umuntu ujya kunsuzugurira famiye nawe naranamwiyemye imbere ndamubwira tube tubivuyemo nuko njye nasa n'ibyanzura sinzi rero niba narakoze ikosa kubikora gutyo ni niyo mpamvu nje kugira ngo ngire inama. Umutima wawe urimo uratekereza iki? Kuko akenshi hari igihe twibwira ko tugiye kureba abantu batugira inama nyamara umwanzuro wa nyuma ariko tuwufite. Ko sinyega ko ari umuntu wakugira inama yo gukora ikintu umutima wawe udashaka. Igisubizo muri wowe n'ubundi uragifite. Sibyo? Muri wowe uragifite ahubwo ukeneye umuntu ugupushinga nyine cyangwa se ugushigikira ngo wumve ko igisubizo wafashe ari cyanyacyo. Kuko akenshi sinyeka ko no kuba tubwira abantu ibibazo byacu ari cyo tuba turi gukemura. Kuko hari abatwumva bakatwumvira ubusa, hari abatwumva bakaduseka, hari n'abatwumva bakagira icyo badufasha, ariko abo ni bakeya kurusha abatwumva bakaduseka, sibyo? None se ko tuhagaritse? Turi bugende. Oya aragira uyu mukiriya narindi kugira agire. Agira iki? Inuzigize. Menya ntababwiye. Ibi nibyo bita byo nkoraga akazi ko kuranga ahantu. Ibi nibyo bita guhura n'imbwa igiye kuvoma ariko ntacyo. Mugabo bimeze ko waturangiye. Oya, nkoraga akazi ko kuranga ahantu. Ubwo muragira mundeberemo nka 5. None sinaguhaye umuwe. Ubwo gwangaha. Wasubira n'imineke zawe kandi sindenda gukora akazi gahembwe imineke nk'inyende. Zana amafaranga. Nta mafaranga mfise, nta mobile money yawe hama ndaja waburetse ibyo bya mobile money kuri telefone. Garebe guzuye gafatika. Rero ko wanze ko ndagakora mobile money. Reka ndarayo ndaguhe manzi wegera inyuma gatoya. Manzi wegera inyuma gatoya hama ndarayo ndaguhe. Ntaco rwose. Bati ndangiraga abantu benshi cyane. Ndangiraga abantu benshi cyane. Ye mugabo. Wameneza amafaranga kaje. Yani cyane. Muraga ni guhura n'imyaka ubutako. Rero muri wowe ntugomba gukora igisubizo cy'imyanzuro yawe. Kuko ntuzi urukundo wamukundaga rungana iki. Ntuzi agaciro k'urukundo rwanyu. Ntuzi igihe mumaranye. Ntuzi urukundo rwanyu uremere bwa rufite. Sibyo? Rero mbabarira ntazagire umuntu wongera kugisha inama kugerekeranye n'amarangamutima yawe. Kuko akenshi abantu batubwira ibyo bubashaka ntabwo batubwira ibyo dushaka kumva, sibyo? Rero kucyerekeranye n'urukundo, relationship y'urukundo rwawe ni wowe muntu wenyine ufite uburenganzira mu gushira ukadomo ku mwanzuro wa nyuma. Kuko ingaruka zizavamo ni wowe uzicuza, ntawe uzigira aza kwifatanya nawe mu gahinda kawe, sibyo? Rero niwe muntu wenyine uzajya ubanza ugatekereza icyo ukeneye n'icyo udakeneye. Kuko utazi icyo ashaka nta ntamwe yanagera. Right? Ugomba kubanza ukamenya ukeneye iki. Ukeneye umukunzi, ukeneye icyubahiro, ukeneye iki. Banza uha agaciro igihe cyose mwamaranye. Kandi nta ikosa rikosozwa irindi. Ntaga akantu gato kabaye kaguha uburenganzira bwo kumva nyine ko ibyiza byose mwagiranye, ibyiza byose mwabanye bigomba guhita birangira. Kandi abantu babiraho kubabarira. Muri we nimba wumva adakwiye imbabazi, it's okay. Nimba wumva zikwiye, don't hesitate. Right? Ngenda byumva grand, ndabyumva kandi njye simucyo Rwanda mukunda. Kuko njye kukubwira ko nzamuzana mu rugo. Nuko numvaga mukunze. Sibyo numvaga mukunze. Ikindi kandi ntago njye numvaga nshaka gutandukana nawe. Ariko iryo kosa yari yakoze. Nabikoze nshaka ko kumwereka ko mbabaye nyine. Kugira ngo byibuze nawe ugende yitekereza avuga ati ibintu nakoze ni ikosa. Okay. Uzi mwazana naguha. Ikintu wumva kiri mu mutima wawe bari cyo ukora.
ariko nubwo muri kwanga kubyemera byarangiye bamubwiye bati nutagabanya iby'imijinya buriya nawe bazanagufunga gupfa gukubita umuntu witwaje ngo nukuri umukarani ngo ugiraga imbaraga si wagura ukuziratisha kuyo bazanye amapingu bahitaga bakuzinga bagashira muri pandagare bakajana ingegera n'uwo mugore wacuruzaga imboga nawe wihaye ibyo gutera imigera abadaso baravuga bati yemuda nibyo wenda abadaso bari kukubuza gukora ibintu nawe ukumva ntabyo ushaka ariko se niba ntabyo ushaka waje gucururiza aho abandi bari gucururiza mu isoko arababwira ngo jewe ngo igishoro carabuze ngo ikine mbwa none niba igishoro carabuze ubu niba waje ugatangirira umukiriya hano umuntu uri gucuruza mu isoko we arakura hehe abakiriya ko nibyo aho ngaho abura igisubizo barambwira ati urira akunja guca azamura n'amaguti aravuga ati nje nta mudaso wampangana ari umudamu aravuga ngo mwabadasomwe ngo niyo mwaza muri abadasi 9 nje nabari bata atangiye kuvuga guco abadaso nabo base bagira umujinya baravuga batereka rero tukwerekeye injiji tumanze tuyicanga makana umudasa agisimbuka acibwa gutaruka ese nzani we uburamukijije twibivanga uwo mugore niwe wahisuza ngo we ahita mutera umugeri go gwira hepfo umudasa wiyemeye wiraririye ubwo uwo mugore ugerire ngo niwe wawuteye cyangwa biri mu ntekerezo zawe none umugore yakubise umudasa ahantu hababaza arangije aramubwira ati rero wa mudaso we uri kubona ko nje ntoroshe umugore nese kuki wareberaga kuki utamukijije uwo mugore ariko rubanda muze kwivanga sisi wamukiza rega ukagera ahantu bari kugwana ukivanga ntikiriza amayinite abagore nambaraga baba neza amayinite mudasa kurushaga imbaraga oya none abagore nta imbaraga baba bafite nubona umugore bw'ikujya umukiza cakoze abantu bazaje baririnda da ngayibaza uwo mugore mana yanjye baramutse bamukubise bakamuvunagura kandi none ikibazo bareba karasi nabo yego shakaro kutambwe ngo ngubwire ko ibi by'ubuhinzira ayata ako nsabi ntabaho ibaze nk'inkura bavanze ariyemera nk'uwo muntu ari kubwira gutyo umva atari kumubeshya wabona ari kubeshya nta n'umuntu ahamagaye avuye mu by'abakarasi agiye mu nkuru z'abahinzi n'abaki nsabi cyakora nkubwiza ukuri nyambo tubuze nsabi muri uru rugo ntabwo twakwica twapfa pe ntabwo nyine wenda yacishamo akadutesha umutwe ariko ku rundi ruhande nabwo atumara irungu ni umwana mwiza baravuga ngo umwobo hagati y'umwobo n'ugundi ugomba gushiramo metero cukura umwobo gumwe ugwa kabiri ukaba washizemo indi metero oya ibyo bibaga ari nko gucucika kandi ubucucike butuma mpaga imyaka zidakura sinakura insina zikuraga zaba zitangiye kubyigana zigata ziba nk'izigize aha wamara gushiramo metero rero buri muri metero ugahita utangira gushiramo envelope oya da watangira gushiramo ibigori muri envelope ya metero yejinuza kumara ibigo nako envelope oya kuvugishwa kumara envelope Soboye. Kumera cyane. Korwana yikirizo. Yewe. Sa. Yannick. akumana nsabi ni gitangaza mbabarura unyumvira nk'ukuntu abatubishye yensa yamaze kumwaga n'undi ibi nakubwira ibiri mu kuri ni nk'10%, 90% bari ibinyoma. ariko ntacyo atwaye ngiye mbona ari umwana mwiza ibintu byo kudutesha umutwe nibyo mukundira atumara irungu mbese yatwifatiye nk'abana b'impinja ahimba ikinyoma ngo cya kigambo akavuga ngiye mba muna binanduhura ni nk'ibyo byose kivuze nawe birakuruhura imva biraturuhura nsabe n'umwana mwiza ibyo mwicana rero umunsi wose abikubwire ko ntabwo bijya bishira abikubwire we wese sakuruhura mvangira arambeshye nicyo kibazo riganira story zo kubeshya cyane mwana w'umu Sabi. Harimo n'ibyanyamba. Ibiki byanyamba. Mwese ndabazaniye iki kibazo. Shamwana. Mwese nabazaniye sabi. Shamwana wawe kunzi wareka kumbera ngo ni nitoro.
fata ibi fata kimwe muri ibyo kimwe muri bino uruneze ntari najyaho yewe nsabi ahubwo so nindi numva bari kuvugana ari kumwe n'umuntu ibyo ari byo byose ni soni rero ari kumwe ahubwo se iryo jwi se numva sheri ni Yannick yego karibu umva ntabwo Yannick ansanga hanga reka oya yakoze warasaze akoze ko nijoro yaje nta gusanga ku muhanda wose inziza Yannick ni karibu Yannick muraho muraho neza meze neza baraho barakomeye ngaho da nese urukuma ngo ndye nsa cyangwa ngufashe mfasha wijya ndenda kujya se wabuze iki Nisubiye kurya ibiki muri no kunywa ako nsa ngeze kandi ubaye sawa nako yani ni karibu rero tubahaye ikaze makuru yanyu turaho turashima sawa namahoro sawa meze neza neza ndabona afite ari kunywa yawurute ari kurya pe viande ari kurya pe viande nyine ari kunywa na yawurute nibyo kuri mu byane kazanya ariko mumuzi se ahise yiyakira sawa nsabimwihoreye wivugishirize shera ahubwo yani amakuru se amakuru ni meza murakomeye turashima Imana ngeje bundi mwageze hasi nababona ntabwo twabasanze mba nihuta nyine mba nsamuvuye mu kazi gato nyita nyambaye ratubwiye se bro muzibita wowe kumamagaye ahubwo ati amazi kanamwe n'amazi yawe nyine nawe bides sawa siko nabona guri bize muri phone nduserereza kandi oya nakandi gusoma kuri Instagram nakwandikiye sorry wankomeretsa pe I'm sorry bas okay nini gaya na niganje twarageze nyicure mureke bita sahubwo sawa ndashima Imana nta kibazo ndawe kazaga kuhamagara iki se bwirize ni kabaye agaki kandi kandi reke agaki nyine kwa singo tandambiye to nuko ntabwo ari kumuze guca gusubirana singiye ari ibyo mvuze nuko tumumva ko basingwa nyine biri kumbangamira ubwo ari dushanye nego dukora deal yuko gushakira umugore yego yego umva nyine mubwire nta mwanya mfite umva banze mubwire ko kimwacha ubwo ugire uwo nshaka ako nsa wikora ku ndi mwana yambaye neza uba ari kureba iyo shati yawe ugira ngo nsabe wamushobora asebya neza bitakuniga sheri umeze meze neza baby meze neza ego baba meze neza wese waramutse nureba basameze neza n'abahora ameze neza yari nikaze rero bikangiye mbe mbaretse muri muganira na nyambo nta kibazo dore naba gukumbuye ari kwisetsa yasetsa nsa tugenda ngura cyane oya we ibyo bireke gusa uyibishyira hasi ndetse kandi sa nabyo ari ibiryo ni ibiryo ariko ntabwo ari ibyawe ujye ushyira hasi ariko gusa si bafashe ibyawe nsa sawa wahishije ngwino tugenda mu gikari yani ubwo turasubira njyewe rero sawa kuganira na ndi mu muntu hasigayemo akadomoro muri kunyosha mukama ibikosi mugasigarana utudomoro sangwe namubwire usibye nawe ndi kuva n'ibintu ari kuvuga shube shubanyishe sorry muziteze abanye bagiye
umeze uteze urabura komeye yego umeze ute se wawe ya nanjye meze neza okay rero ndicaye numva ndagukumbuye ukumva ndavuga ni reka nze kureba mara kureba sinzi mbora kukundi basuza ariko nyine nayo mvuze reka nze kureba shiri nyine nayo mukumbuye umva nyine uko nyine bitankundira nawe ubundi nawe nanjye nza kukureba oya kinza nza kukureba nyine urumva wenda kano kanya biragoye kongera kuza kureba umwanya munini ngo najya nza kukureba mbere ariko nyine nzajya bitajya kwibeta nzajya ngerageza ndebe nyine ukuntu natabanyukaho gato sibyo akesheri nta kibazo nyine kandi sori nyine kugora byo uri wenyine ujya ukora ingendo wenyine babarire okay ya ni inshingano zanjye mba ngomba kuza gucika nyine umukunzi wanjye ameze ate arakomeye waramusute ntabwo kuvugana nawe kuri telefone yawe bihagije ma nyine no kukumva ijwi ryawe nyine live apana kubyumva muri bya byuma by'abazungu bicamo ajya babana yiyunguriye no kubyumva nyine shiri nyine hari ikintu nshaka gusaba iki kandi mbabare n'umukanire nyine urabona yive umushyitsi wawe shiri nyine yaratwitangiye njye nawe nyine yaradufashije mu rukundo rwanjye naho rwari rutari nyine rudakomeye yageragezaga kuza kenshi kumbwira amagambo amumuriza akambwira ngo nawe araza kukuganiriza yandega mu magambo y'icyizere kandi abandi nyine iyo abantu babahuje batandukanye nabwo nyine biba birangiye ako ivi ntabwo yigeze acika intege kuza no kundeba kumbaza uko bimeze kunyitaho ni ukuri nshaka ko ivi tuzamushimira pe okay so uba wumva se ivi nama nk'ikihe gihe shuri si kuko imana yanjye uzamuye iki ariko shuri niwe mumaranye igihe kinini ni wowe uzi igihembo akwiye ni nawe uzi nyine bihuye n'ubushobozi bwawe okay ivi sinshaka nuko kano kanya abimenya nyine sibyo amenya ko twiyunze oya nyine kuba twiyunze arabizi already sinshaka amenye nyine ko aya nzamuha imana ngiye kumurika rengagize n'ubundi mfite impano ye nkuru ngomba kumuhereza ahubwo uriho urabitekereje se yari impano nigeze kumwemerera ariko ubwo hari aho namubwiye ko nzayigarukiriza ubwo nongeye kuyuzuza neza byose n'amafinisage hanyuma nyimuhereze yuzuye sibyo uyu musabiye oya ujya gutekereza byinshi gutekereza byinshi anyway baby rero urabizi ntabwo ngomba kuza nta kintu nkuzaniye nuko mwina nsabe ahubwo akahita anyatakira ku muhanda iyo nkuru turayizi cyangwa bana nabavuga nyine ngo kuko ntabwo nyine nyizi cyangwa urute nabizi nibwo bwa mbere ugiye kunywa yego ahubwo nyine mpfundurira none Cheri nibwo bwa mbere ugiye kunywa rute shiri ni ubwa mbere ndashaka Naila inde none Naila mufate mwiteretere mushyire ku murongo wait inde Naila wa mushiki wawe wowe Naila nawe ufite yitwa Naila
gusa uwo muntu ntawe nzi Naila wallahi ntawe nzi uwo muntu uri kumbwira nose namukwa mugana twa Naila base kuri ko Imana ntawe nzi urabye shukuri nizira ntawe nzi umuntu uri kumbwira nese wamurose ari urancanga Naila shiryo zene n'ubwa mbere ndyumvise nta nshuti yanjye mfite yitwa gutyo shaka usigaye muri Amerika nukuri ntago wanyurisha ubitaze Naila uwo muntu uri kumbwira ntawe nzi Sheri ntugambe iyo kunywa yogate se kandi ibyo ni ibiki yahurute nyine nyine n'ubwa mbere ntabwo ndayinywa njye numva babivuga gusa sure yego kamanze ucugurse ya Sheri baranabicugusa bacugusa none se tari tunyingira amatsiko muvuga sawa Sheri muratinda reka ufite amatsiko yayo ikomera ite kuyifungura Sheri gira vuba tunde okay anyway Sheri inkanzi ibintu nabyo biratinda ubanza niyo mpamvu ntanabinyweye ntabwo ariyo mpamvu akira gayo ugira hano nafunguye gatoya kugira ngo utaza kubyimena siko numva birimo ibintu ibikize nyine nafunguye gatoya ngo utaza kubyimena bimeze bite bakunda gukamera akamuruka mu nshinywa gakiye nyine okay hanyuma nawe ibi ni byo bintu banana bajya banywa akanyuma akuzi ko banana banaroga abantu banyuma ibintu biryoshye gutya banaroga pe tabi rero serviette yayijyanye Sheri intoki zawe zirasa neza okay ngaho kora amano kamani uruntu rungana gutya ni uruki bon appétit wazanye irindazi ringana gutya oya ntabwo ari irindazi bimeze bite Sheri hanyuma nimba utarigeze unywa yahurute ukiri muto cyangwa se ndageza hano mvuze ko ari ibintu byinshi nyine utazi Sheri ntibigutera ibibazo rwose hari ibintu byinshi nazi hari n'ibindi bintu nuze ngo ajya avuga byitwa gute nanajya arya ibikira n'ibiki nyine ngo byitwa menya ngo niba ari creme niba ari cream niba ari ice cream se ice cream ibyo ngibyo ice cream hakaba biscuit zirya biscuit zo ndazirya hari n'ibindi bintu bajya barya we noze n'ibindi bintu peri imishuri bajya muzanira ngo umwana nkaba ashaka byitwa ngo niba ari pizza ntabwo urarya pizza bajya bavuga ibintu byinshi njyewe nazi nyine bakunda ngo kurya ariko Sheri reka nta kibazo nese ubundi byose warya ibiki n'undi se ko byose bihurira mu nda anyway Shisha birashimije ukuntu urya uzi ko nzajya nzana nkuzana ikintu cyo kurya ngo urebe uri kurya mba niyanduje oya ntabwo wiyanduje nta namwe turebe nta namwe wiyanduje yahurute ujya uyinzanira nanjye nomfesha abana nanjye bajya bamenya okay ubutaha nzakuzanira
pizza tuyo oya sheri oya ya pire namwe ngo pizza ngirahenda ikindi ngirya abantu ngo babasirimu ngo babakire njyewe rero pizza ihenda ku muntu udafite ubushobozi nagahenda kuri njyewe nzanira irindazi wenda da nakangaka kwawe nyine kararyoshye sheri pizza ihenda ku muntu udafite ubushobozi pizza ishobora kuba ihenze nibyo ariko se kuri njyewe ntabwo uryewe ya pizza ihenze rwose nta kabazo toto sheri ngo kuri wowe ntabwo ose sheri okay wenda nyine ntabwo nshaka ko dusubiza ibintu inyuma okay yeah it's okay buriya bajya bavuga ngo utazi yava ntangamenye yajya sibyo tugomba no kugira umwanya wo kuganira nyine ku byabaye nkaguha impamvu zanjye nyine nubwo wenda zitagikenewe ariko wenda uvuga ngo ntabwo zikenewe nyine okay nanze guhita mbikoza cyane ko twari dukumburanye cyane ntekereza ko nshobora kugarura ibyashize ugasanga biteje ikibazo ako njye ntabwo ngiye kujya muri detail ngo mubaze nk'ukuri kimwe ngo wambwiye kuri umuntu ugira ikibazo ejo ni ingaruka tuzagira umwanya wo kubiganiraho this time reka umunsi wacu tutawangiza nyine ntabwo twabiteganyirije sibyo okay nta kibazo sheri kandi ikibazo ugiye gutuma byibuha ugomba kubyibuha mwa gake takuniga ese sheri ko bambwiye ngo nyabunute ngo nani ibyo biriya bya pizza ngo umuntu ngo utwite ngo niwe wigwa neza nta mwana w'inshuti yawe witwa Naila nani nawe nzi umuntu uri kumbwira amurebe neza nta mwana mwigana uwamwe ko municarana n'inshuti ye magara witwa Naila shawapi mba nari kumukurura neza Naila si mubwire kugeza ryari Naila ntabwo umuzi ntawe nzi aho nijye wasaze sinzi ibintu wambaye ahubwo nyamara usigaye ujya muri Amerika nijoro kuri kw'Imana shit ibiki ntabwo uzi ngo ako simbigenze Naila ntabwo uzi Naila ntawe nzi uwo muntu uri kumbwira se mubwire kugeza ryari na sister wa mwana kwa ministry yitwa muki